Madamu Ingabire Victoire umuyobozi w'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda DALFA umurinzi yatunguranye yandika kuri Twitter agira ati ndashimira abakora muri serivisi zo muri Presidence n'ibiro by'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Village Urugwiro ati nizo muri Minisiteri y'ubutabera ati bakirana umuntu na yombi. Ni amagambo asa nk'ayatunguye abantu benshi cyane ndetse by'umwihariko ku rubuga rwa Twitter kuko urebye nka comment ziriho hari abenshi bagize icyo bavuga. Haragize ati ejo bundi wabeshyaga ko udashobora gusaba serivisi muri iki gihugu ngo uyihabwe, ati nta n'umwe udahabwa serivisi nziza muri leta, ati kuba bayihawe rwose nta gitangaza kirimo. Hari undi wagize ati mu by'ukuri ati sinakwizera wowe kuko ejo bundi warabinkoze. Undi yagize ati ubuyobozi bw'u Rwanda ati nawe uri mu bo buyobora ati kandi bufata buri munyarwanda nk'undi, ati wagombaga guhabwa serivisi nziza nk'abandi, ati komereza aho kuvuga ibyagezweho byiza ubwire abataramenya u Rwanda yuko u Rwanda ruyobowe neza n'abaturage bakaba bishimiye ubuyobozi bwiza ati bitoreye, ati uzashima uruhare, ati kuko serivisi nziza niyo ntego y'u Rwanda itandukanye cyane niyo ku bwa mama wawe Dusabe ati wishe abo yagombaga kuvura. Undi nawe akabagize ati cyakora pe ati niho hantu ha mbere ugera ukagira ngo ntabwo ari mu Rwanda, ati bakirana yombi, ati byimbitse cyane, aterega bizoza umugani w'abashinganahe ubwo utangiye kugaragaza positive vibes. Turakoze cyane gushima indata ariko na ribu nziko bakirana yombi ababagana pe, avuga urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha. Ati icyo nicyo igisobanuro cya nyacyo cya leta y'ubumwe bw'abanyarwanda idaheza buri wese, ati ndatangaye rwose, ati wabera mbonye ushima, ati va ibuzimu ujye ibumuntu. Undi ati erega ni umuco, ati niko bakuze, ati nibwo burere bafite, ati ahubwo iyo ubimenya mbere, ati gusa nta rirarenga, ati ubwo usigaye uzi no gushima n'ibyiza, ati hanyuma Perezida Kagame we rero uramushimira iki? Ati hari n'ibindi washima ubishatse, ibyo gushima ni byinshi cyane kuruta ibyo kunenga mu gihugu cy'u Rwanda. Ati u Rwanda rwa none ni urwo. Ati Rosemary ati wayibonye. Undi ati turabizerega ko umutima wawe byose uba ubishima. Ati kindi ubivuga kubwipfunwe, ati ryaho uvuka, ati n'indonke yo kugira ngo buke kabiri, ati ariko bizahenda bize, ati uve ibuzimu ugaruke ibumuntu. Ati ubanza utangiye guhumuka, ati ubwo usigaye ubona ibyiza da, ati muganga uri kukuvura nakomeze akwiteho, ati uzahe n'abandi ubuhamya, ati bamugane. Aha uvuze ati ni mu kihe gihugu se ubundi, ati nubwo nta cyarusha igihugu cy'u Rwanda, ati ni wowe muco wabona rwose, ati wakwereka abo muri immigration, ati bo wagira ngo nabatoza wo gutanga serivisi nziza. Ati madame ati gushimira ni ngombwa, ati mu buzima inzego zacu, ati nihame gutanga serivisi nziza, ati gusa igihe wabeshye abadepite bagusuraga, ati kandi uzi ukuri ku Rwanda ruri n'iterambere rirambye, ati rufite, ati kariya kantu wakoze, ati karambabaje, ati gusa ubwo utangiye kureba noneho, ati byiza niba, ati ni byiza cyane, ati niba atari n'uburyarya cyangwa se hari ibyo ushaka kugeraho, ati byaba ari sawa cyane. Ati ubundi se, ati ko bisa nkaho utari yakira, ashaka kuvuga madame Ingabire Victoire, ati kuba ati bakwakiranye nayo mbise urumva ari big deal, ati batakuzi bagutega amatwi, ati wowe virusi zikubungamo azitakuvuyemo, ati nta cyiza amaso yawe n'umutima wawe babyabona, ati ejo uzabuvuga ibitandukanye n'ibi, ati wanditse ati butinze kugoroba gusa. Undi ati mujye mwiga kuvuga ibyiza like ha, ati mwirirwa mwasama musebya igihugu, erega utari mu gihugu niwamenya ibihabera, ati ahubwo mwirirwa mutamikwa ibibi gusa. Akaba rero ari abantu benshi cyane bakomeje kugira bavuga kuri tweet ya madame Ingabire Victoire, ati ni ukuri ibyo uvuze ni ukuri, ati muri Presidence, ati bakwakirana urugwiro ukagira ngo umusanzwe muziranye, ati yaba no mu nzego z'ibanze bakiraga umuturage kuri, ati ni ukuri abanyamakuru ati babura akazi, ati komereza madame Ingabire Victoire, ati hinduka hinduka rwose, ati ujye wirinda kwishushanya gusa madame Ingabire Victoire. Akaba rero ari byinshi bakomeje kuyamubwira, ati ndabona wamaze gusobanukirwa neza u Rwanda, ati niwo muco w'abayobozi bacu, ati noneho utangiye kubona ukuri, ati byaba ari byiza, ati wemeye guhinduka ukitoza gufatanya n'abandi banyarwanda kubaka urwatubyaye, ati gushima ni byiza, arega nushake uzave kwizima u Rwanda ni rwiza, ati nugera mu zindi nzego bazakwakirana yombi, ati werika madame
madam ati nawe genda ugenze utyo. Undi ati nahandirega ati byagombye kandi niba ati warageze muri presidence ubwo ndumva ibintu bya transition na legalization ati biri mu nzira ngo utubere perezida abanyarwanda twiyumvamo ati komereza umubyeyi w'u Rwanda. Unaterega uyu mugore ati nta n'igihe adashima ibyagezweho atahubwo kuba anenga imikorere mibi ya bamwe mu bayobozi ati haraho birya mu bwonko ati bakumva yararapfuye ati nibwo bwa mbere yageze muri presidence ko bakira abantu neza ko nanjye mbizi neza ati muragira ngo avuge ngo iki koko ati bitangiye kuza ubwo wabasha kubona icyiza ukakivuga ukishima ati nicyo bashinzwe n'ubundi ati ni byiza gushima rwose atari ko muri migration niho nagahebuzo atahubwo rwose abaho aho bigira ati gutanga service ariho bazajya babanza kujyana abandi service yihuse te kandi noze umutima mwiza ati nta kuguhutaza ese ubundi ati wabuze iki ni byinshi cyane rero bakomeje kujya babwira madame Ingabire Victoire reka tuve kuri inkuru turi n'andi makuru atandukanye akomeje kugenda avugwa amwagirije kuba atitavye inama yari yatumiwemo n'ibiro byiwe mwiketiri mwirukana harimo ibirego by'uko igihugu cy'u Bufaransa kigira ibikorwa biteye kubiri n'inyungu za Niger. Perezida Emmanuel Macron kuri uno munsi wa mbere yatangaje ko ambassadeur It agiye kuguma muri Niger naho yategetswe kuvayo. Yaneguye ashimitse abagize coup d'etat muri icyo gihugu yongera koko Ubufaransa atari umwansi wa Niger. Kuva perezida wa Niger yari yatowe mu nzira ya demokarasi akuwe ku butegetsi, umusirikare ategeka icyo gihugu muri iki gihe amaze iminsi ashira habona imyidogo y'abanyagihugu ku gihugu cy'u Bufaransa. Yarongeye yitura abasirikare b'Abarusiya bo mu mugwi wigenga wa Wagner kugira bafashe igihugu ciwe. Perezida Macron yiyamirije abavuga ko kunana bishobora kugira ingaruka mbi. Mu kiganiro n'abaserukira Ubufaransa aho bari bari i Paris, Perezida Macron yagize ati imigabo n'imigambi yacu ni nyayo bizovana n'ubutwari bwa Perezida Bazoum hamwe no kurinda kwa ambasaderi aserukira Ubufaransa muri icyo gihugu agiye kuzogumayo naho azoremegwa. Orian itangishaka Polonye n'ibihugu byo mu karere iherereyemo kuri uyu wa mbere byasabye Belarus kwirukana abacanshuro b'Abarusiya bo mu mutwe wa Wagner bacumbitse mu gihugu nyuma yo kunanirwa guhungabanya ubutegetsi bw'i Moscow. Eugene Mukankusi arakomeza. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu wa Polonye Mariusz Kamiński yabivuze amaze kugirana inama na bagenzi be ba Lituania, Latvia na Estonia. Kamiński yagize ati twasabye ubuyobozi bwa perezida wa Belarusia Alexander Lukashenko guhita birukana Wagner muri Belarusia. Polonye yavuze ko abarwanya ibihumbi ba Wagner bakiri muri Belarusia, igihugu gihana imbibi na Ukraine na Polonye. Umuyobozi wa Belarusia Lukashenko aherutse kuvuga ko ashobora kuzagumisha mu gihugu abarwanya ba Wagner bagera mu bihumbi cumi. Kamiński yagize ati ibihumbi bamwe b'abanyarugomo bari muri gereza z'Uburusiya bararekuwe bamaze kwemera kuzajya kurwana muri Ukraine, ubu bacitse intege cyane kandi bashinjwa ibyaha by'urugomo byose inyokomuntu. Ati ni abantu bashobora gukora ikintu icyo ari cyo cyose. Kamiński yabivuze aburira Belarusia ko Polonye ishobora gufunga imipaka yayo n'icyo gihugu igihe hagira ikintu kibi cyakorerwa. Polonye yanareze Belarusia n'Uburusiya kurebera urujya n'uruza rw'abimukira binjira mu bihugu byo mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi hagamijwe guhungabanya akarere. Nk'uko abarinda imipaka ba Polonye babivuga, kugeza ubu muri uyu mwaka abimukira 19,000 bagerageje kwinjira muri Polonye bavuye muri Belarusia ugereranije n'ibihumbi 16 mu mwaka wose wa 2022. Mukomeje kumva radio ijwi rya Amerika ivugira i Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi, mugiye no kuri wa 3 radio yacu voa.com. mukurikire aya makuru. Turi kandi no kuri Facebook, Instagram, YouTube na X yahoze ari Twitter. Mudusanga kuri VOA radio yacu mukanya navugwa mu karere k'ibiyaga bigari byo muri Afrika. Urukiko mu ntara ya Gitega mu Burundi rwahanishije igifungo kiri hagati y'umwaka umwe n'ibiri abantu barindwi bashinjwa kuryamana bahuje ibitsina. Ababunganira mu mategeko baravuga ko bagiye kujurira. Ku murongo wa telefone ndi kumwe n'umunyamakuru w'Ijwi rya Amerika Eloge Willy Kaneza. Mwiranywa amahoro. Amahoro neza mutagoma.
Ye, tumaze rero kuvuga ibyabo bantu bakatiwe igihano kiri hagati y'umwaka umwe n'ibiri. None ibyo byabaye birasa byagaragaye nk'ibintu bitunguranye cyangwa n'ibintu byari byitezwe ko bari buhanwe rwose. Geoffrey navuga ko byatandi byatunguranye kandi nawe nubwo byatungura cyane kubera imvo zibiri. Imvo ya mbere nuko iyi dosiye mu bisanzwe zimeze nk'izi zaho zivugagwa ko cyane, ariko abashingwamanza babo mu miryango n'amashyirahamwe yigenga mbere na mpuzamakungu birinze kugira icyo bavuga kuri iyi dosiye, baguma gusa bashima gukora ibintu novuga mu ibanga bavuga n'abategetsi uko abantu bashobora kurekurwa. Nicyo gituma mvuga nti byagitezwe cyane ko bahanwa, byagitezwe ko barekurwa, ariko kandi urabye amajambo yagiye ashyikirizwa na perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye ku bijyanye n'abatinganyi ntawe byotangaza, kuko yabigarutse ko ku wa 15 uku kwezi igihe hahimbazwa imyaka 125 Burundi mu Burundi ishengero katolika rishinze imizi, hanyuma yari yanabikomojeho mu kwezi kwa gatatu abantu bakirungikwa mu ibohero rikurya gitega ku murwa mukuru wa politiki. Novuga nti ntawe byotangaza cyane mugabo byanatunguranye, kuko abo baganiye n'ijwi rya Amerika batari bake bari biteze yuko uko bagiye babivugana mu ibanga n'abajejwe ubutungane kumbure bazoheza bagaca inkoni ngufi. Ubu rero barahanwe, ni ukuvuga yuko bibaye nko gukingura urugi ku bandi bantu bashobora gufatirwa muri icyo cyaha ahazaza h'abantu.